Haleluya, haleluya. Bene data, twongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi twishimiye kongera kubana namwe muri iki gitondo cy'umugisha. Abenshi batabonye, hari abaryamye ntibasinziriye, hari abaryamye ndibiyorosa, hari abaryamye banyagirwa ku gasozi, hari abaryamye batariye, babyutse bayura. Ariko muri gitondo Imana guha ubuzima, muri gitondo Imana yakurinze. Zamura ibiganza ufatanye nanjye gushima Uwiteka Imana ikomeje kubana natwe. Haleluya, haleluya. Muri gitondo nongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ugiye kubaganiriza ni Pasiteri Uwumuremyi Jean Felix, guturuka mu itorero NAIN Gospel Ministries. Ni itorero rikorera mu Rwanda, mu ntara y'Iburengerazuba, mu karere ka Rubavu. Kandi twashifitiye inyigisho zihumuriza, inyigisho zibatura, inyigisho zikiza, inyigisho zabasha guhindura ubuzima bwawe. Mwene data, niba udukurikira 5 Imana iguhe umugisha. Niba wifuza ko izi nyigisho zacu wazo zibonera ku gihe kandi zikagufasha umunsi ku munsi, wakora subscribe, ndetse byaba ngombwa ukazisangiza n'inshuti ndetse n'abavandimwe. Erega nabo bakeneye kubaturwa. Bene data, inyigisho tugiye kurebera hamwe urasanga mu bibazo duhura nabyo ibyinshi tubiterwa n'abadayimoni. Haleluya, haleluya. 100% ku bibazo ufite, 60% tubiterwa n'abadayimoni, tubiterwa na Satani, tubiterwa n'ingabo ze, tubiterwa n'abazimu, tubiterwa n'amajini, tubiterwa n'ingabo z'umwijima zitugose. 40% ku bibazo ufite tubiterwa nuko ahanini bitewe n'ubuzima twavutsemo. Washobora kuba waravutse iwanyu muri abakene, ugatangira ubuzima kuri zero, nta murage w'ababyeyi wabonye, cyangwa se ushobora kuba warize amashuri make, kutabasha gushaka akazi nk'abandi, kutabasha gupigana imirimo, cyangwa se ukaba waravutse udafite uwo watakira ngo agushakire igishoro, wenda guhe n'ibihumbi 50, 100 utangira ubuzima. Ibyo bibazo rero 40% duhura nabyo ni ibibazo birebana n'uburyo twabayeho, n'uburyo twavutsemo, amafamiye twavukiyemo, ubukene twavukiyemo. Ariko mwene data, bya 60% twavuze duterwa n'imyuka mibi, duterwa n'abadayimoni, duterwa na Satani, duterwa n'ingabo ze. Iyo dupfukamye tugasenga, iyo twegereye Imana, bigenda bikemuka umunsi ku munsi. Haleluya, haleluya. Hano muri Matayo ibice 8 guhera ku murongo wa 28 kugeza ku murongo wa 34 turasanga igitangaza Imana yakoze. Imana ikura abadayimoni, yirukana abadayimoni mu bagabo babiri. Bibiliya iratubwira ngo abagabo babiri batewe n'abadayimoni bakarara mu marimbi umunsi ku munsi, bakabibere mu marimbi. Ubuzima bwabo ari ukurara mu marimbi y'abapfuye. Ndetse abadayimoni bagera naho babahindura abasazi, ndetse ku buryo iyo bavaga mu irimbi, abo muri quartier bose barahungaga, abo muri quartier bose bakubita amaso bakirukanga, kuko babonaga abo bagabo bateye ubwoba. Mwene data, ndagira ngo ubwire ngo ibibazo byinshi tubona tubiterwa n'abadayimoni, tubiterwa n'imyuka mibi, tubiterwa na Satani. Ariko nidusenga, nitwegera Imana, ibyo bibazo byose bizagenda bikemuka. Ibyo bibazo byose bizagenda bikemuka. Usigare guhangana na 40% watewe nuko wavukiye muri famiye ikenye, muri famiye itishoboye, ntibabashe kurira amashuri ngo wige, ntibabashe kukwigisha ngo ubashe nawe gushaka akazi muri leta cyangwa muri kampani cyangwa se muri za sosiyete. Ariko noneho sigara uhanganye n'ibibazo 40%, ariko 60% bikemuke kubera yuko wegereye Imana, bikemuke kubera yuko urimo gusenga, bikemuke kubera yuko wakire Yesu nk'umwami n'umukiza, umwami wawe iteka ryose. Reka dusome. Amaze gufata hakurya mu gihugu cy'Abagadalene, ahura n'abantu babiri batewe n'abadayimoni bava mu mva.
barabasazi cyane, bituma ari n'abatinyuka kunyura muri iyo nzira. Barataka cyane bati, duhuriye he mwana w'Imana? Mbese uje hano kutwica urupfu rw'agashinyaguro igihe cyacu kitaragera? Hirya yabo hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha. Abadayimoni bazibonye baramwinginga bati, nutwirukana utwohereze muri ya mugana, twohereze muri uriya mugana w'ingurube. Arabasubiza ati, nimugende. Bavamo baragenda, baje muri izo ngurube. Umugana wose wirukana ku gacuri, zisuka mu nyanja, zipfira mu mazi. Abungeri bazo barahunga, binjiye mu mudugudu, bavuga ibyo babonye byose n'iby'abari batewe n'abadayimoni. Abo muri uwo mudugudu bose baje gusanganira Yesu, bamubonye baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo, Imana yacu ihabwe icyubahiro. Bene data, muri iki gihugu ubwo Yesu yagisuraga, ubwo yagitemberagamo, yageze hafi y'irimbi. Ageze hafi y'irimbi abona abagabo babiri ngo batewe n'abadayimoni, ndetse ngo barabasazi, ndetse ngo bateye ubwoba, ndetse muri uwo mudugudu, ndetse muri icyo gihugu nabo bashaka kubegera. Iyo bakubitaga amaso ngo barirukaga cyane bagahunga. Haleluya! Ariko abagabo babonye Yesu baramwegera. Bishoboka ko intumwa za Yesu zagize ubwoba, nazo ziritabura zirahunga, nazo zihunga abagabo bombi, ariko Yesu asigarana nabo. Abagabo bamwegereye baramwitegereza, bareba Yesu, babona ntabwo ari umwana w'umuntu, babona ntabwo ari umuntu usanzwe, baravuga ngo umwana w'Imana, mwana w'Imana. Abadayimoni barabihamya, ariko utinya guhamya Yesu ko ari umwana w'Imana. Ariko abadayimoni bamubonye barahamya ngo mwana w'Imana, uje kutwica igihe kitaragera. Abadayimoni bazi ko bazapfa, abadayimoni bazi ko igihe kizagera bagapfa, abadayimoni bazi ko igihe kizagera bagatwikwa. Igihe kiragera, begera Yesu, baramubwira ngo mwana w'Imana, uje kutwica igihe kitaragera, uje kutwica igihe kitaragera. Baramwinginga, twemerere dutwice uyu munsi, dutwice uyu munsi, ahubwo twemerere twigire mwa ziriya ngurube. Yesu arangije arazibwira ngo ngaho nimugende. Abadayimoni baragenda ngo bikubita mu ngurube, ngo zarishaga za ngurube kubera ubwoba, kubera ko zari zinjira mu bintu bidasanzwe, zinjira mu zindi mbaraga zidasanzwe, nuko ziracanganyikirwa. Byarisazi byose byari muri babagabo bivamo, byiruka muri za ngurube. Ingurube ziracanganyikirwa, ingurube zirasara, ziroha ku gacuri, zimanuka mu nyanja, zipfiramo. Abashumba bazibonye, abashumba bazo babibonye, nabo barahunga, birukanka mu mudugudu batabaza ati, mudutabare, mudutabare, hari umugabo udasanzwe utumye duhomba, hari umugabo udasanzwe araduhombeje, ingurube zacu ziroshe mu nyanja, zose zirapfuye, zose zirashize, tuzabaho gute ko duhombye uriya mugabo? Muze dufatanye tumwirukane atuvire mu gihugu. Nuko abo mudugudu bose barazi, bose ngo barazi, begera Yesu, baramubwira ati, okay, ibyabaye turabyihanganiye, ibyabaye nta kundi, ariko wa mugabo we, twemerere utuvire mu gihugu, twemerere ugende, twemerere ugende. Ntabwo tugushaka, ntabwo tugushaka, ntabwo tugushaka. Ibyo ukoze biradutangaje, ibyo ukoze oya biraduhombeje. Genda tuvire mu gihugu. Yesu arangije arabemerera. Bibiliya iratubwira ngo abayuda ngo banze agakiza, ngo Pawulo ngahindukirira abanyamahanga. Nuko Yesu amaze kwigendera ngo yikira mu bwato, aragenda mu gice cyenda. Reka dukomeze. Uyikira mu bwato, arambuka, ageze mu mudugudu w'iwabo bamuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi. Nuko Yesu abonye kwizera kwabo, abwira icyo kirema ati, mwana wanjye humura, ibyaha byawe urabibabariwe. Haleluya! Bamwirukanye mu gihugu twabonye cyitwa Abagadareni, kubera yuko akoze igitangaza.
ariko bene gukora igitangaza baramwirukanye, yikira mu bwato yisubiriye iwabo. Ageze iwabo bamuzanira ikirema gihetswe n'abantu bane. Abagihetse abonye kwizera kwabo, abwira cya kirema ngo mwana wanjye ibyaha byawe urabibariwe. Oh, haleluya, haleluya, ibyaha byawe urabibariwe. Abanditsi bamwe baribwira bati uyu arigereranije, ariko Yesu amenya ibyo bibwira, arababaza ati niki kibateye kwibwira ibidatunganye mu mitima yanyu? Icyoroshe niki? Ni ukuvuga ndi ibyaha byawe urabibariwe, cyangwa ati byuka ugende. Ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutwari mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha. Haleluya. Nuko abwira icyo kirema ati byuka wikorere ingobyi yawe utahe. Bene data, aho Yesu yakoraga ibitangaza hose ntabwo ariko babyakiraga. Uko Yesu yakoraga ibitangaza, bamwe bagiraga amakimbirane, bakiburanya mu mitima yabo. Abandi bakavuga ati uyu ntabwo ari umuntu, uyu muntu atewe n'abadayimoni, uyu ni umutware w'abadayimoni. Ariko Yesu arangije kubwira cya kirema ngo ibyaha byawe urabibariwe. Abantu bagira ipfunwe, abantu bagira amakimbirane mu mitima, abanditsi barijujuta, abanditsi barivovota. Uyu muntu arigereranije, yigereranije n'Imana. Ariko reka mbabwire, mu bibazo dukura nabyo bikomeye, ibibazo duhura nabyo mu buzima, tubiterwa n'ibyaha byacu. Ibyaha byacu bikingura amarembo, abikingura amarembo y'abadayimoni, bikingura amarembo ya Satani, bikingura amarembo y'imyuka mibi. Ya myuka mibi yatugeraho ikatubuza amahoro, ikaduteza ibyago, ikaduteza akaga. Ariko bene data, iyo twihanye tufunga amarembo y'ikuzimu. Niwihana urafunga amarembo y'ikuzimu. Okay. Nuko Yesu bamaze kumwirukana mu gihugu cy'iwabo, bamaze kumwinginga ngo ibyo ukoze turabibonye, uraduhombeje, none tuvuye mu gihugu cyacu, rwose turakwirukanye, genda ntitugushaka. Bibiliya iratubwira ngo abayuda bo banzaga kiza, Pawulo ahindukirira abanyamahanga. Nuko Yesu yikira mu bwato, arangije afata hakurya yigira iwabo. Bibiliya iratubwira ngo yikira mu bwato arambuka agera mu mudugudu iwabo, bamuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi. Nuko Yesu abonye kwizera kwabo, abwira icyo kirema ati mwana wanjye humura, ibyaha byawe urabibabariwe. Abanditsi bamwe baribwira bati uyu arigereranije, ariko Yesu amenya ibyo bibwira, arabaza ati niki kibateye kwibwira ibidatunganye mu mitima yanyu? Icyoroshe ni ikihe? Ni ukuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa ni byuka ugende. Ariko umenye yuko umwana w'umuntu afite ubutwari mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha. Nuko abwira icyo kirema ati byuka wikorere ingobyi yawe utahe. Arabyuka aragenda arataha. Abantu babibonye baratangara, bahimbaza Imana yahaye abantu ubutware bungana gutyo. Amen. Haleluya. Igitangaza Yesu yakoreye mu Bagadare, ubwo bari abagabo babiri bari batewe na dayimoni bagahinduka abasazi, ubwo yaramaze kubirukanamo dayimoni, ubwo yaramaze no kubahindura abantu bazima. Abo muri icyo gihugu ntibishimye, abo muri icyo gihugu ntibamunezerewe, ahubwo baramwirukanye. Ariko Yesu amaze kwikira mu bwato, amaze kwambuka, amaze kugera mu gihugu cy'iwabo, akora igitangaza. Umuntu waje ahezwe ari ikirema amaze gukira, abantu bahimbaza Imana. Ariko nubwo abantu bahimbaje Imana, babandi twitaga b'imbere, babandi twitaga n'abafarisayo, babandi twitaga n'abakuru b'abanditsi, abo ntibigeze bahimbaza Imana, ahubwo bagize kunungunika mu mitima yabo. Batangira kuvuga ngo uyu muntu ariko arigereranije, ni gute yababarira umuntu ibyaha? Ese ni Imana? Ariko nikakubwire,
Yesu amaze kubona icyo kirema, abona icyo ari gikwiriye ari uko ibyaha bye yabibarirwa. Asanga ikibazo cy'uburema yahuye nacyo yari gitewe n'ibyaha. Ibyaha dukora umunsi ku munsi bidutera ubumuga, nibyo bitumugaza. Ibyaha dukora nibyo bituremaza, ariko igikwiriye nuko tubabarirwa ibyaha. Nubarirwa ibyaha ubumuga ufite burakira. Nubarirwa ibyaha ubumuga ufite burakira. Ibyaha ukoze byinshi ukiri umusore, ibyaha ukoze byinshi ukiri inkumi, byaguteye ubumuga, byaguteye ubumuga butandukanye mu buzima bwawe, mu ngingo zawe. Urakandagira bikanga, umugongo bikanga, mu mavi bikanga, mu mavu bikanga, kubera ibyaha wakoze. Ariko mwene data, nubarirwa ibyaha byawe uyu munsi, ubumuga bwose burakira mu izina rya Yesu. Haleluya. Yesu abona icyo kirema cyarakoze ibyaha byinshi, kandi ibyo byaha nibyo byatumye kimugara, nibyo byatumye kiremara. Arareba abona igikwiriye ari uko yabarirwa ibyaha. Arangije aravuga ngo kubera kwizera mbonanye aba bantu, kubera kwizera ngubonanye ibyaha byawe urabibariwe. Ariko abakuru banditse baranungunika, baravuga ati uyu muntu ni muntu ki ubabarira abantu ibyaha? Ese ni Imana arigeranije? Ariko Yesu areba hose, areba umutima wanjye, akareba umutima wawe, areba umutima y'abanditsi, areba umutima w'Abafarisayo. Aravuga ngo ni iki kibateye amakimbirane, ni iki kibateye kunungunika? Ese kumvuze ngo ababarirwa ibyaha mukanungunika, noneho gikwiriye ni ikihe? Byuka wikorera uburiri bwawe maze utahe. Ikirema kigezaho kirahaguruka, wabona kibaye kizima, wabona kikuriye uburiri, kigushize ku rutugu, kibona kiratambuka birakunda, kiragenda birakunda. Abantu bahimbaza Imana, baravuga ngo Imana ihabwe icyubahiro, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ihabwe icyubahiro. Mwene data, ibyaha dukora tukiri mu isi bikingura amarembo y'abadayimoni. Ibyaha dukora bikingura imyuka mibi. Ibyaha dukora bihamagara abazimu. Ibyaha dukora bigahamagara abadayimoni. Ariko uyu munsi niba hari ibyaha byawe, hari amarembo arafungwa, hari amarembo y'ikuzimu arafungwa, hari amarembo y'abadayimoni arafungwa, hari abadayimoni y'abazimu arafungwa. Urongera utekane, nuryama wongera utekane, nutambuka ubone birakunze, nutambuka bikunde, nurambura ukuboko bikunde, nurambura urubavu rukunde. Kubera ko amarembo y'abadayimoni yafunzwe, kubera ko amadayimoni y'abazimu yafunzwe, kubera ko amarembo y'imyuka mibi yafunzwe, kubera yuko warangije kwihana kandi warangije kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu mutima wawe. Uyu munsi niwizera uribuze kubona ubwiza bw'Imana. Haleluya. Ni umunsi niwizera uribuze kubona ubwiza bw'Imana. Zamura ikiganza cyawe maze ufatanye nanjye isengesho. Tugiye guhamagara ubwiza bw'Imana, tugiye guhamagara imbabazi z'Imana kugira ngo zize ku buzima bwawe, tugiye guhamagara imbaraga z'Imana kugira ngo zize ku buzima bwawe. Uwiteka Mana yacu, se w'umwami wacu Yesu Kristo, twongeye gushima izina ryawe, twongeye gushima urukundo rwawe, twongeye gushima imbabazi zawe, twongeye gushima kuko twitaho, twongeye gushima kuko twigaragariza umunsi ku munsi, twongeye gushima yuko watubariye Imana, tubari bitangaza, wakoze ibitangaza byinshi cyane muri isi. Mwana w'intama w'Imana, wahumuye impumyi, ndetse wavuye ibipfamatwi, ndetse wakijije ibirema, ndetse wazuye n'abapfuye. Turagushimye cyane kuko uko kwagukora na n'uyu munsi kuracyakora ibitangaza. Turakwinginze rero kugira ngo udukize ubumuga ku buzima bwacu, udukize ubumuga dufite mu buzima bwacu, udukize ubumuga dufite mu ngingo zacu, kandi utubabarire ibyaha byacu. Ibyaha byacu twakoze byakinguye amarembo y'abadayimoni, bikingura amarembo y'ikuzimu, bikingura amarembo y'abazimu, bikingura amarembo y'amajini. Ariko uyu mwanya turasenze kugira ngo amarembo yose yafunguwe yongera akingwe mu izina rya Yesu. Utubarire ibyaha byacu, amaraso wamenye ku musaraba, mwana w'intama w'Imana, yongera tweza dutunganye, yongera tumanukire, yongera dufunike kuva ku mutwe kugeza ku birenge, tugendere mu bwiza bwawe kandi twigaragarize mu izina rya Yesu Kristo. Amaraso yawe yongera tweze, kandi ikimenyetso cy'amaraso yawe cyongere kitugaragareho, kigaragare ku ruhanga, kigaragare ku munwa, kigaragare mu biganza, kigaragare mwami ku matwi yacu, kigaragare ku maso yacu,
cyacu kigaragare ku birenge byacu, amaraso yawe mwami atugaragare hose, maze satani nabone icyo kimenyetso ajya kunga ubuzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze no kutwemereye, urakoze kurabana natwe mu izina rya Yesu. Amen, amen.